Your Excellency, it's my honor now to invite the Honorable Minister of National Unity and Civic Engagement to make his presentation. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbashimiye umwanya mumpaye wo gutanga ikiganiro muri iki gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndifashisha ingero z'amateka mu buryo bwo gufasha urubyiruko kumenya ko Jenoside atari umuco Abanyarwanda bavukanye. Ingengabitekerezo yayo ifite uko yatangijwe, yigishijwe, ishyirwa muri politike y'ubwicanyi. Urubyiruko rwibaza kenshi inkomoko ya Jenoside kugira ngo basobanukirwe bibafashe mu rugamba rwo gukumira ingengabitekerezo yayo no gushimangira amahitamo yo kubumwe barinda iby'u Rwanda rumaze kubaka. Mpere ku birebana n'imiyoborere. Tariki 23 z'ukwa 9 1969 Yuvenali Habyarimana wari ministre w'ingabo yoherereje ba burugumestre amabwiriza yuko bazakemura ikibazo yise igaruka ry'impunzi. Yandika ko igaruka ry'impunzi mu Rwanda rinyuranyije n'amategeko, asaba kuzigenzura babyitayeho kugira ngo iryo yinjira ryonona amategeko rihagarare burundu. Yongeraho ngo witonde ibarura ry'abanyamahanga bari muri komine yawe byatuma ubigeraho neza, tangira kubabarura ukibona uru rwandiko, igisubizo cyawe nzakibone bidatinze. Ubukana bw'aya mabwiriza ya Habyarimana yita impunzi z'Abanyarwanda abanyamahanga, akanemeza ko kugaruka mu gihugu kwazo binyuranyije n'amategeko ni imwe mu ntandaro za Jenoside yakorewe Abatutsi twibuka uyu munsi. Hari impunzi n'imiryango yabo bakomeje guhanyanyaza bagana inkiko basaba imitungo yabo, bituma tariki 26 z'ukwa kabiri 1966 Perezida Kayibanda ashyiraho iteka ribuza kuzisubiza imitungo. Yabyanditse atya: umuntu wese wahunze ntashobora kuregera amasambu ye niba ayo masambu yarahawe abandi baturage cyangwa hari ikindi leta yayageneye. Mu gihe basigaga ibintu byabo nibo batumye byandagara, nta wishingiye guhunga kwabo, abategetsi ntibashobora kwishingira ingaruka z'uko guhunga. Inzego za leta zasabwe gukurikiza iri teka, ba prefe babihabwamo inshingano, uruhererekane rurakomeza kuri Repubulika ya kabiri. Tariki 25 z'ukwa 10 1973 Habyarimana asohora iteka risubiramo irya Kayibanda rikumira impunzi ku gihugu no ku mitungo yazo. Kubirebana n'inzego z'umutekano, mu mwaka w'1924 Ububiligi bwasinye amasezerano na Loni yateganyaga gushyiraho ingabo z'u Rwanda, bitangira gukorwa mu Kuboza 1959. Colonel Logiste wari umutegetsi mukuru uhagarariye Ububiligi mu Rwanda yemeje ko hajyaho ingabo z'Abanyarwanda ku kigero cya 86% mu Bahutu na 14% mu Batutsi, niko byanditse. Iki gipimo nubwo nta shingiro gifite ntikigeze cyubahirizwa. Tariki 29 z'ukwa 9 1966 habaye inama yahuje Colonel Van der Straten wari ushinzwe ishyirwaho ry'ingabo na Colonel Logiste bafata icyemezo cyo kwigiza y'Abatutsi. Inyandiko mvugo y'iyo nama ibivuga muri aya magambo: ingabo z'igihugu zizaba zigizwe n'abahutu gusa. Ntidushaka kwitwaza impamvu zo kutabogama n'iza demokarasi ngo twinjizemo umututsi n'umwe. Abatutsi bazajya bashaka kwinjiramo tuzahita ku kanya twemeza ko badashoboye. Nubwo iyi mikorere irimo akarengane, ntidushaka kuvanga ihene n'ishu ngo twinjize mu ngabo zacu abantu bazadutera ibibazo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, gushyiraho ingabo zitwa iz'igihugu hagakumirwa Abatutsi
nimwe mu mpamvu zatumye kuva mu mwaka w'1959 ubwicanyi bwarakorerwaga Abatutsi abasirikare ntibabukumire bakanagira uruhare mu kwica. Tariki 21 z'ukwacyenda 1992 ingabo z'u Rwanda zasohoye inyandiko ndende ya Colonel Nsabimana waziyoboraga yemeza ko Umututsi ari umwanzi w'u Rwanda ushyigikiye Umututsi akaba umugambanyi. Abakoloni babonye kare ingaruka z'iyo politiki ariko bayitsimbararaho. Tariki 30 z'ukwa kane 1961 inzego z'iperereza z'Ububiligi zanditse inyandiko ibyerekana muri aya magambo. Mu Rwanda itoranywa ry'ingabo z'igihugu ryakurikije kwinjizamo abahutu bonyine. Iyo zigiye mu kazi zishyira imbere kubara abahutu kurusha inshingano za kinyamwuga zigomba kuranga umusirikare cyangwa umupolisi. Kubera iyi mpamvu dusanga bidakwiye kubohereza mu kazi ko kurinda umutekano igihe habaye ibibazo bishingiye kuri politiki. Igitangaje nuko abakoloni babonaga ko ingabo bashyizeho zizakora ubwicanyi bw'ubwabo bise Jenoside nyamara babitsimbararaho. Byerekanwa na raporo yo ku itariki 27 z'ukwa 11 1961 General Document wayoboraga abasirikare bakuru b'ingabo z'Ububiligi yageneye Ministre w'ingabo amugira inama muri aya magambo. Gutsimbarara kuri politike yo gushinga ingabo z'u Rwanda uburinzi bw'imipaka no kuzishinga kurinda umutekano imbere mu gihugu ni ugutera ikibazo cy'uko mu gihe ingabo zizakora ubwicanyi Roni ishobora kuzita Jenoside tuzahura n'ingorane zo gushinjwa ubufatanyacyaha. Nibutse ko yabyandikaga mu mwaka w'1961 mu Rwanda hari ubwicanyi bwatangiye muri 59. Ikindi nuko iteka ubwicanyi bwarangwaga no gukoresha inama zibutegura hagakurikiraho ibarura ry'abishwe bigashyirwa muri raporo za leta ntihabeho inkurikizi kubabukoze. Tariki 10 z'ukwa gatanu 1960 umukoroni witwaga Dowild bahimbaga amacumu y'inda wari wungirije administrateur wa territoire ya Nyanza yandikiye abashefu batwaraga sheferi za Nyanza abasaba kumugezaho urutonde rw'abishwe n'ingabo z'igihugu n'abanyamashyaka kuva mu mwaka w'1959 hakagaragazwa izina ry'uwishwe irya se na nyina itariki yiciweho n'impamvu yishwe. Nta mpamvu mu by'ukuri ishobora gusobanura iyishwa ry'abantu. Tariki 17 z'ukwa 12 1963 Prefe Nkeramugaba wayoboraga Gikongoro yahaye amabwiriza ba burgumestre mu nyito yise Inyenzi abibutsa ibyo bari baremeranyijweho mu nama yo gukangurira abaturage kwica. Yabyanditse atya: nkurikije ibyo twavuganye mu nama iheruka byerekeye babagira nabi mbasabye kumenyesha abaturage bose kuba maso no gushyikiriza burgumestre umuntu wese w'impunzi. Tuzakora uko dushoboye tubatabare, namwe hagize ubatera ntimuzashidikanye kwitabara. Burgumestre utazahugura abaturage vuba kuri aya magambo azaba ari umugambanyi. Nkeramugaba atangaye amabwiriza Inyenzi zari zitaratera kuko zateye mu Bugesera tariki 21 z'ukwa 12 1963. Tariki 20 z'ukwa 4 1964 Perefe Nkeramugaba yongeye kubandikira abasaba kubarura abishwe bakamuha raporo bitarenze iminsi 4. Hari ikitazwi cyane, bamwe mu bakoloni bafashije abaparimehutu mu bwicanyi. Inyandiko y'Umubirigi witwaga Nisense wari administrateur wa Kigali ivuga ko mu bwicanyi bwo mu mwaka w'1959 yahuye n'abaparimehutu bica Abatutsi hafi ya Kigali. Ababajije uwabahaye amabwiriza bamusubiza ko ari umukoloni umwungirije witwaga Egermo. Byaramutunguye abibwira Colonel Logiste nk'umukuriye. Logiste amusubiza ko abizi anabishyigikiye. Ikindi nuko leta aho yashakiraga yatangaga ihumure igahagarika kwica. Muri 59 ubwicanyi bumaze ibyumweru 2 Colonel Logiste yatangaje ko buhagaze anashyiraho amabwiriza adasanzwe abigenga. No muri 63 na 73 niko byagenze. Iteka ni leta yatangizaga kwica ikabahagarika aho ishakiye igakurikizaho kubarura abishwe
bikaba birarangiye. Byageze naho leta ishyiraho iteka ryo kudahana tariki 25 z'ukwa gatanu 1963 Kayibanda yashyizeho iteka ritegeka kudakurikirana abagize uruhare mu bwicanyi abyita ko ari ukwirengera kwa rubanda ndetse iryo teka ritegeka ko abarwanyije Parmehutu bo bazahanwa kubirebana n'uburezi nyakuba Perezida wa Repubulika nabwo uburezi bwabaye imwe mu nzira zifashishijwe muri politika y'urwango yagejeje kuri Jenoside yakorewe Abatutsi tariki 26 z'ukwa 10 1972 wari umunsi ngarukamwaka bitaga uwa guverinoma Kayibanda yatangaje ko Abatutsi bagomba kwigizwayo agira ati baca umugani mu Kinyarwanda ngo bagarira yose yewe ndababwiye ngo nimuvangure urumamfu n'ururo hakiri kare icyo yasabaga ni ukuvana Abatutsi mu mashuri no mu mirimo muri Gashyantare 1973 ibyo byarakozwe leta yashyizeho ikiswe komite z'ubucunguzi bwa rubanda zayoborwaga n'itsinda ryakoreraga muri Perezidansi ya Repubulika rigizwe n'umunyamabanga mukuru muri Perezidansi umuyobozi mukuru wari ushinzwe politike n'ubutegetsi ba ministre batatu wari ushinzwe politike w'ubutegetsi bw'igihugu n'urubyiruko bafatanya nabo mu nzego z'umutekano bashyiraho gahunda yo kwirukana Abatutsi mu mashuri no mu kazi kugira ngo batireshya bagiye muri ministeri y'abakozi ba leta basuzuma ifishi ya buri mukozi bakora urutonde rw'Abatutsi hakurikiraho kumanika liste zabo kuri buri kigo bategekwa kwibwiriza bagataha ni nako byakozwe mu bigo by'abikorera birangiye tariki 26 z'ukwa gatatu 1973 ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yandikiye ba burugumestre abasaba raporo ku banyeshuri birukanwe muri buri shuri ikandikwa mu Kinyarwanda ikanyuzwa kuri prefe mu ntoki agasoza avuga ngo nibanga rikomeye Habyarimana afashe ubutegetsi yabeshye ko agaruye amahoro Abatutsi batahunze bagize icyizere batangira gusaba gusubizwa mu mashuri no mu kazi kuva tariki ya gatatu kugeza ku ya 14 nzeri 1973 ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yoherejwe mu butumwa muri za prefegitura kubwira ba prefe ko bazajya basubiza abo Batutsi ko bataye akazi abashubijwe mu ishuri no mu kazi ni bake cyane bagize amahirwe yo kugira inshuti zikomeye zibavuganira tariki ya mbere z'ukwa 8 1973 Habyarimana yatangaje politike y'uburezi ikumira Abatutsi mu mashuri muri aya magambo abategetsi b'u Rwanda basanze ari ngombwa gusubira muri politike yerekeye uburezi politike nshya igamije mbere na mbere kujijura no kwigisha rubanda nyamwinshi kwemererwa kwinjira mu mashuri yisumbuye bizajya bikurikiza ubwoko n'uturere Kongres za MRND ku rwego rw'igihugu zarabishimangiye nk'iyabereye I Kigali ku matariki 17 kugeza kuri 21 ukuboza 1980 niyo kuwa 26 kugeza kuri 29 Kamena 1983 binashyirwa mu itegeko ry'uburezi mu mwaka w'1985 nyakuba Perezida wa Repubulika ikindi kintu politiki ya Parmehutu na MRND zisheho u Rwanda n'ugushora urubyiruko mu bwicanyi mu mwaka w'1968 manifeste nimero ya 4 ya Parmehutu yemeje ko revolution yo muri 59 izarangizwa n'urubyiruko tariki 23 mata 1994 genocide irimbanyije MRND yasohoye itangazo rishimira interahamwe umwete wo kwica rivuga ngo ubuyobozi bwa MRND burashimira interahamwe n'abagize komite y'interahamwe mu rwego rw'igihugu ukuntu bakomeje gufatanya bakumira umwanzi ukomeje kwemeza ko icyagamije ari ugutsemba Abanyarwanda imigambi mibisha ya FPR ntigomba guca urubyiruko intege ku mugambi mwiza biyemeje wo gutahura no kwamagana umwanzi aho ariho hose ni nako byakozwe kuva muri 1959 nyakuba Perezida wa Repubulika aya mateka nyuzemo nihuta yerekana akamaro ka politike nziza ya ndi umunyarwanda tugenderamo muri iki gihe arerekana ko genocide yakorewe Abatutsi atari impanuka kuva mu mwaka w'1959 leta yimitse umuco wo gutoteza Abatutsi
ushyirwa muri politike y'igihugu. Abatutsi bahozwaga mu karengane ka buri munsi, abaturage barabimenyera, babishyira mu mikorere no mu myitwarire yabo. Kurenganya umututsi bihinduka igikorwa gisanzwe, kidatangaje, kidahanirwa, bamwe banabifata nk'ishema ryo gukunda igihugu. Jenoside yakozwe mu mwaka w'1994 yaje isoza iyi politike. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, Abanyarwanda dushima kandi dushyigikiye imiyoborere itavangura mwahaye u Rwanda nyuma yo guhagarika Jenoside. Turashima ko mwaduhaye umwanya wo kwibuka aho twavuye kugira ngo tumenye aho tugana. Twibuka tuzirikana amateka, tunezezwa n'aheza u Rwanda rugeze. Twishimira agaciro mwahaye buri munyarwanda, bikadutera ishema ryo gushyigikira politike yo kuba umwe mutuyoboyemo yubatse u Rwanda muri imyaka 28 ishize. Tugeze heza, turagana imbere heza, twese dufatanyije. Nicyo cyerekezo Abanyarwanda twahisemo kandi ntituzabitezukaho. Ndabashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze.